kuri types za soil utazumvisha. Muri types za soil hano dufite enye, sibyo? Enye. Iya mbere ni clay soil. Yavuze clay ni ibumba. Urabizi itaka bajya bavuga ngo ni ibumba, wabumbamo utubindi, wabumbamo ibintu. Nyine ni ubwoko bwa soil, bumwe mu bwoko bwa soil buri mu Rwanda. Bwa kabiri ni silt. Silt ni kariya gataka gakunda kunyerera. Hari ahantu duca hari itaka rikunda kunyerera, akenshi riba rimeze nk'umutuku. Rimeze nk'umutuku, rijya gusa n'intuza nuko maramisa. Kariya gataka rero karanyerera, bakita silt. Sand ni umucanga. Ni ubutaka buri mu mucanga cyangwa bumeze nk'umucanga, uhita ubyumva. Loam noneho ni ubutaka bukubiyemo ubu bwoko bwo haraguru bwose. Urumva ko ni ubutaka buvangavanze. Bavuga ko loam soil ari nayo yera cyane kubera yuko iba irimo ziriya components zose. Ibigizwe n'ibi byose byo haraguru, birimo umucanga, irimo ibumba, irimo n'akariya gataka kanyerera. Simply nizere ko kakumvikanye. Aha rero impamvu nakubwiye yuko nta bitindaho mbigusobanurira, ntabwo ibintu bakunda kubibaza. Niyo mpamvu izi types za soil zindi ntigize nzikubwira izi zira zo hejuru biba bihagije kabisa. Ahubwo tugiye kujya kuri soil erosion. Yavuze soil erosion ni mu Kinyarwanda twumva isuri muri make. Isuri. Noneho definition y'isuri. Isuri ni iki? Ngiye kugushakira. Soil erosion refers to the washing away of topsoil from specific. Ni ukuvaho k'agace k'ubutaka ko hejuru kava ahantu hamwe kajya ahandi. Urumva kagakimbuka nyine kagacimbuka. Kariya gataka kacimbutse ko hejuru kakava ahantu kajya ahandi, ni mu Kinyarwanda twita isuri. By water, byagizwemo uruhare n'amazi. Amazi ashobora gutuma ahantu hakimbuka hakagenda, umuyaga ushobora gutuma hakimbuka hakagenda, ice, urubura rwatuma hagenda, cyangwa se imbaraga z'isi muri rusange, gravity. Tugiye kujya muri types of soil in Rwanda. Types of soil in Rwanda. Turabanza shit. Shit hano barabivuga neza. Shit soil, shit. Ubundi shit mu Kinyarwanda ni ahantu harambuye. Ikintu bita iron sheet. Iron sheet ni ibati kubera ko rirambuye. Sheet, ishitingi si ihema, riba rirambuye. So sheet noneho ni kwa kundi ahantu harambuye havaho agataka ko hejuru. Mu gihe cy'imvura wenda ugasanga havuyeho agataka ko hejuru, niko kagiye. Iyo ni step ya mbere, niyo type ya mbere ya soil. Sibyo? Kabiri, lily erosion. Definition yayo iri hera. Lily occurs when the several thin channels measuring a few centimeters deep are created by water on a piece of land. Yavuze lily, noneho reba ka gataka kavuyeho, kavanyweho n'amazi. Noneho amazi yatangiye gukora uduchannels cyangwa uduferege. Yatangiye gukora utwo duferege dutoya tubanza nyine dutangira kumanuka, amazi atangira gukora utwo duferege. Iyo ni step ya kabiri. Iyo ni ubwoko bwa kabiri bwa soil erosion bitangiye ko. Iyi bayita lily rero. Lily erosion. Iya gatatu bayita gully erosion. Noneho gully erosion yo iba yaciyemo igiferege kinini. Twa duferege tunini tuza kubyara igiferege kinini. Ariko umuntu wabona ahantu isuri yabaye hari uruferege runini. Noneho uruferege runini ruba rwavutse, nirwo rwita gully erosion. Iya nyuma, nubwo ari iya nyuma, ubundi niyo igomba kubanza, bayita subplash. Subplash erosion is caused by the force of pounding raindrop. Uribuka? Reba imvura igiye kugwa. Igitonyanga cya mbere gikubita ku butaka hahita hagira hahita hamera nk'ahapfumutse.
sibyo kinjiramo ugasanga urabona no kuri iyi shusho ryayo bari kutwereka ahantu imvura yakubise ibitonyanga bikamanukamo hahita hamera nk'ahapfumutse ibitonyanga bihita bipfumura ku butaka ukabona yuko ahantu ibitonyanga byahinjiye. Iyo rero niyo step ya mbere ubundi ya soil erosion. Kuba igitonyanga cyahinjiye kigahakubita kigahinjira, iyo ni step ya mbere. Iya kabiri burya umanza wumva n'uburyo binakurikirana. Iya kabiri habanza soplash, igitonyanga kigakubitamo, iya kabiri ni sheet, none igitonyanga iyo kimaze gukubitamo twa tundi twakubise turagenda twose. Iyo urumva yuko ari sheet, turagenda twose, twamara kugenda twose tugatangira gukora channel. Iyo ni lily erosion, ni uducano dutoya. None utwo ducano dutoya nitwo tubyara igicano kinini bikaba gully erosion. Kuba tunsubiramo gutya hari ikintu kigoye kibirimo miss.